reka twaramutse kandi tubasuhuze twifurize icyumweru cyiza cyangwa se weekend nziza ku bavandimwe bacu bakurikira Bwiza TV ndetse na Bwiza.com David. Oya nibyo kandi tunabashimira ko bakomeje kutwereka yuko rwose bari kumwe natwe. Meki niba mbo ntabwo ari ibanga rya Bwiza TV, Bwiza TV ni yabadukurikira ni yabaturage. Ejo nahoze ndeba urabonereje amadu kunda gusaba abantu subscribe tugatutinyamuneka mugire gutya muturemere mudufashe nabo kandi biremera kuko Bwiza TV ni yabo. Naho se ndeba nibuka nko mu kiringo cy'iminsi itari hejuru ya 40 sanga tumaze kugira abasubscribers barenga 900 niba ntibeshye. Eh barimo bariyongera David barimo kwiyongera bisobanuye yuko ibyo tubasaba hari nababikora tutabisabye ngo rero nabo gushimirwa. Yeah. Nabo gushimira kandi uko baza ari benshi niko natwe turushaho gutegura ibintu byiza. Ibintu byiza birumvikana kandi iyo batwereka ko turi kumwe mu makomantere bagakora ama like n'iki byose natwe bidutera imbaraga muri umuga wacu witangaza makuru mu kiganiro isanzure. Bagomba no kutubwira ibyo bakeneye ibitekerezo kutubwira uko ibyo bumva twaganiraho kandi hari ku bwabo. Oya nk'ubu mfite umuntu noneho rero we aranadukunda cyane bamwita Janvier no muntu bimuguke ibintu by'ikoranabuhanga yarimo ambwira ati ko uzatubarize uriya boss wanyu kuki twe nk'abarubyiruko rutuba turi bato ati nkanye nzi ibintu bya telecommunication nabisobanurira abantu ati nanjye zampa ijambo nanjye zigira abantu ahubwo se kuki utari muhaye ijambo ryo navuga ko buri muntu wese bwiza ni iy'abantu bose ushaka kugira icyo atanga ufite igitekerezo cyubaka cyangwa se cyabone yafashisha abantu. Janvier rero warisabiye dore boss abiguhaye utegure neza boss nyabashye utegure neza tuzaguhe mikoro nabazumva ukuntu mikoro ikaranga azumva uburyo umuntu yageze icyuya cyo reka kugire meki kera urabizi ko mu myuga yanjye harimo no kuvura tukira abanyeshuri ku ntebe y'ishuri twajyaga tubona iby'ubuganga nyine tubona akazi keza na serivisi nziza ari serivisi ya ambulance kubera ya matara yayo no kubona isa neza ukavuga utari ko nzarangiza ryari ngo nibura banya pointing muri ambulance njye kuzana indembe nge ugenda uzamuye akaboko gutya buryo umuntu agenda akazamuye kugira ngo bamubone. So rero n'izi mikoro tuba turiho urabona tuvuga hafi minota 30-40 isaha navuga ngo ni akazi kaba katoroshye hariho umuntu ukabona akavuga ati hari umuntu ugira ngo yavuga isaha atarabira icyuye aho urangiza umutwe kurya David aho urangiza umutwe kurya ariko si ukubatera ubwoba ni ikaze kuri buri wese kandi nta mwana uvuka ngo ahita agenda tubonye urubyiruko rwinshi bakaza nabo bakitoza kugira ibyo bavuga abo mu buhinzi abashobora kubwira abantu by'umugorozi abo banyamategeko abihaye Imana bose buri wese agatanga umusanzu we uko abishoboye cyangwa se uko abizi nta muntu uhejwe kuri Bwiza David twagereho mu kiganiro cyacu isanzure aho tugiye kuvuga ku nkuru zivuga rya no cyane cyane mbona ko ziri buze kwiganzamo inkuru za politike n'ubundi n'ibisanzwe inkuru y'amatora cyane cyane David amatora wavuga ko muri za mvugo z'iki gihe ari kuri hiti muri iyi minsi ntabwo yababeshye kuko burya iyo umugabane nk'uyu wa Afrika ufite amatora hafi ahangaha ndetse n'isi turayivugaho ntabwo twebwe twishyiraho imipaka urumva harimo amatora nk'uyu y'Abanyamerika azaba amatora ari kuvugwa cyane aho Biden na Trump bahanganye cyane barahanganye kandi ibintu birashyushye kuri ubu ngubu kandi ngo muri mu bintu by'amastatistike barimo kugenda bakora baramana ko Biden ngo agenda asa nk'umuzi imbere gatoya ubwo turaza kubigarukaho wenda mu buryo bwo kubiganiraho bwimbitsemo gake yatwongeye tugiye no muri Cote d'Ivoire naho aho Cote d'Ivoire arasani watara wari waravuze ko atazongera kwiyamamaza yari yarabivuze mu kwezi kwa gatatu none uyu munsi mu kwezi kwa cumi ari mu bantu barego oya rwose yabwiye abantu ati ntabwo nzongera kugaruka kuri ubwo butegetsi bwanyu biranshyushya n'umutwe reka ndebe undishyiraho nabyo turabira mu kanya ariko David arasani watara ugiye kuzaho kuri manda ya gatatu mu bintu bitari bisanzwe muri Cote d'Ivoire bamwe bavuga ati biremewe abandi bati ntibyemewe reka tukomereze se twaza ako na hani wacu muri Tanzania. Yes, muri Tanzania naho biracyashyushye. Kuko banatewe n'inyeshyamba zivuye muri Mozambique. Ngo zabagabye igitero gikomeye cyane. Umutwe wa Kiislamu urimo kwagura ibirindiro mu majyaruguru ya Mozambique. Kandi uziko mu majyaruguru ya Mozambique mu gace ka Mutwara ko muri Tanzania bihana imbibi na Mozambique ngo byari bikaze cyane bisha abantu benshi cyane. So turakomeza rero tuganira turavuga ko kandi iki cyumweru cyangwa umunsi w'ejo n'ejo bundi n'iki by'umwihariko cyaranzwe n'inkuru nakwita nk'inkuru z'amahoro kuri diplomasi yo ku rwego rwo hejuru turavuga gake cyane ku bijyanye n'intambara ya Azerbaijan na Armenia bavuga ko ejo bagiranye imishyikirano yo guhosha iyo ntambara i Geneve tuvuge umubano ukuntu Israel ngo ikomeze mu gifaransa bita offensive ikomeze offensive tuhabita
nko kugaba igitero ariko mu buryo bwa diplomasi. Israeli muri no missing ifite yahinduye umuvuno. Kera twari tuzi Israeli nk'igihugu cy'indwanyi gikaze kandi koko nibyo ni igihugu kidacana ubaka n'ibihugu by'ibindi by'abarabu. Ariko ibintu kirimo gukora nibitangaza gusa. Ejo cyari muri Sudan giherutse Dubai n'ahandi hose. Gikomeje kwigarurira cyane cyane ibihugu bya Afrika David. Cyangwa bikomeje kukigarurira nta wamenya ariko ntabwo ibihugu bya Afrika se byakigarura gute. Hanyuma ku minota mike tuba dufite rero ntitubura no kunyura muri Congo ngo tuvuge tuti make mubarire ejo ngo abakongomani mu nteko na guverinoma biriwe bazi yuko Tshisekedi ari bubeguze nimugoroba ariko birirwanye ikidodo n'amakoti bayamanitse kivuye ku gasuzuguro basuzuguye umukuru w'igihugu bavuga ati aduhambiriza aradukura ku ntebe ariko ngo biza kurangira abihoreye n'injoro kubyo bose bumiwe ati ariko ngo yashyizemo akantu nabaza ubyuka kuri Radio France Internationale mu makuru ya saa sita z'ijoro n'igice saa sita n'igice ariko ngo arashyiramo akantu aravuga ati ariko mwitonde nibwo ibyo mwatekerezaga bitabayeho isaha yose mwongeye byabaho da nko gusesa inteko ishinga amategeko nko kuba warning kubabwira ati muzongera muzahura n'ibibazo kabisa reka rero twanzike Kwanzika wenda duhereye muri Cote d'Ivoire David. Reka duhere muri Cote d'Ivoire. Aho mu gihe ngira ngo abazi neza muri Cote d'Ivoire ni igihugu David kitoroshye, igihugu nava ko gikomeye ku mugabane wa Afrika. Ni igihugu cyabonye ubwigenge mu 1963. Noneho kuva mu 1963 kugera mu hafi imyaka 90 cyari kiyobowe n'umuperezida bitaga Félix Houphouët-Boigny. N'umuperezida Houphouët-Boigny n'umuperezida uzwi cyane David. Urabona muri hari ikinyarwanda ntekereza ko ari byo ari mu nkomaro meze ikomeye cyane zahimbaniye ubwigenge bwa Afrika kuko ujya kureba ujya kubona aba Houphouët-Boigny ujya kubona aba Julius Nyerere muri Tanzania ukabona ni benshi cyane abantu muri icyo gihe bubatse izina rikomeye kandi kongeraho ngo ari mu bantu bayoboye Cote d'Ivoire ayiyobora neza ayihesha ubwigenge anayobora neza ntiyagira eshek nizo twagiye tubona muri Afrika hagati mu biyaga bigari by'umwihariko cyane ku nyuma ya Houphouët-Boigny niho wabonye Cote d'Ivoire nava ko yahuye n'ibibazo cyane cyane bishingiye kuri politiki no muri iriya myaka uribuka ko tugiye kubivuga ya za 90 nibwo iriya nama ya Rabaul yateranye mu Bufaransa yahuzaga France Afrique hanyuma François Mitterrand asaba ibihugu bya Afrika gushyiraho amashyaka menshi bitaga politike ya multipartisme cyangwa politike y'amashyaka menshi twavuga ko yazanye ingaruka nyinshi ziganjemo imbi mu bihugu bya Afrika ikigaragara cyo nta nubwo yari imbi azasace nkuko twabivuga gutya ariko cyari ikintu kitigeze cyorohera abari ku butegetsi icy'abantu bavuga harimo ibintu bibiri kuba kitari cyoroshye ubwacyo ni ibintu bimeze gutya ni politike yaje nubwo abantu bavuga ati yari nziza ndetse bujye yaje no kugitugo kuko navuga ngo Mitterrand yaravuga ati wowe urabyubahiriza cyangwa tukwima amafaranga yacu kandi nubwo n'ubungubu wera tukide panda ku nkunga z'ibihugu by'amahanga birashoboka nka Afurika nk'umugabo ugerageza kwikura mu bukene ariko kera byari bikabije meki uzi ko kera igihugu cyaguteraga inkunga nk'ubufaransa par exemple muri biriya bihugu bya West Africa no mu Rwanda naho hose byarashobokaga ugasanga baragutera inkunga kuko ati igisirikare cyawe samples nitwe tugiye amafaranga nitwe tugiye imyitozo urumva rero mu gihe umuntu yaba afite budget 50% mu gihugu nta kuna tagira 80% kuko David urebye usanga ibihugu by'abazungu nubwo abantu bavuye muri colonialisme ariko icyo bitane wa colonialisme yakomeje kuzamo gukora amafaranga bafite kubera amafaranga cyane cyane ko ibihugu bya Afrika byari bitari byakwiyubaka cyane cyane kujyanye n'inganda kujyanye n'ubucuruzi bwambukiranye imipaka aho wasangaga ibyo bihugu bikomeye aribyo bifite ijambo ubu ngubu urabona nubwo tuzabigaruka ku bantu b'economiste tuzatumira urabona ubundi bw'Afrika yakanguka igatangira gutekereza iti dushyireho isoko rimwe cyane cyane n'amasezerano yasinyiwe i Kigali mu myaka ishize itambutse yuko Afrika yakora isoko rimwe reba nawe mu myaka 60 Afrika imaze yigenga igihe za Schengen zo mu Burayi zabayeho mu myaka myinshi cyane twe nibwo tugitekereza kuvuga ngo duhahirane tugire gute uzi ko mu minsi ishize abantu bajya kubona binubira kandi niko bimeze kuvuga ngo umuntu ajya guhamagara muri Congo igoma reba buri gisenyi ugiye guhamagara igoma ariko ubanje kunyura i Bruxelles cyangwa se mu bindi byogajuru kugira ngo uhamagare umuntu w'igoma so urumva rero turacyari kure urumva ko biteye isoni ku gihugu nka Congo gifite amafaranga cyakwikorera ibyo cyashaka cyose tugarutse muri 90 nibwo inkubiri y'amashyaka menshi yari ije maze Houphouët-Boigny ariko yaranakuze buriya imyaka imaze kwigira imbere aza guhatana rero mu matora icyo gihe yasimbuwe na ngira ngo ariko Nani Bédié yego ariko Nani Bédié ni wamusimbuye wamusimbuye mu matora ndetse aranatsinda neza cyane hanyuma rero Cote d'Ivoire ikomeza kuzamuka gutyo muri demokarasi ariko Nani Bédié nawe yatsinze icyo gihe ku manota 96 umva byabaga ari 90 gusa hejuru ya 90 kuba yaraje bwa mbere urumva
noneho aje gukuraho perezida umaze imyaka 40 n'iki byose akabura agahangana akagira gute akanagira amanota angana gutya amajwi angana gutya niko babyita ni ikintu gikomeye ariko ikintu nashatse kuvuga mu kanya burya naza kukibagirwa nuko icyo labore cyangwa se mitera yarakoze ntago ari kibi ariko ntago cyateguwe niyo mpamvu abantu no mu Rwanda byarahabaye abantu bavuga amashyaka menshi ari uguhangana cyaje numva abaturage ubwabo batarabasivirize muri icyo kintu kijyanye no kuba amashyaka menshi cyangwa se banagitegurwe meki kuko burya ikintu cyose no kugitegura ugategura abaturage mu burere mboneragihugu ukavuga uti rero bwo bagufata imyaka 10 bakavuga ati hari ikintu kigiye kuza cy'amashyaka menshi rero mumenye ko kudahuza ibitekerezo kutagira gute ntabwo ari uguhangana umusize muri Tanzania hari foto yigeze gucaracaranye ngo twayivuzeho aho umuntu yamamazaga mu ishyaka rya Chadema rihanganye na CCM yaragiye gutya wabonaga ari yari matambuka yamamaza mu baturage noneho ndi muntu wo muri CCM amucaho amuciye ahita muha chance gutya iyo foto yaratrendinze muri Tanzania abaturage babarishima baravuga ati no kabisa iki kintu tugomba kukibwira abahanga nubwo erega David winarebye ngiye mbona ko wenda ari cy'abantu bakwiye no kuba bamenya kuba habaho amashyaka menshi ntibivuze ko abantu bakwiye gutukana ngo barwane ngo bicane ahubwo ni uburyo bwo guhuzana ibitekerezo bitandukanye ubundi hakwiye kuba kumva ko niba kwishakarije ni igitekerezo rizanye ntago rije guhangana kurwanisha kuryanisha abaturage so muri kiragere wasangaga amashyaka yarariho David nubwo umuntu yatwara abana amenshi buri wese yazanaga iturufu yihanini ishingiye ku moko ishingiye ku turere runaka ugiye ngo nduwahangaha cyangwa se hakabaho n'uburyo bwo kubeshya abantu hatarimo ikintu cyo kwavansa imbere gushyira imbere manifesto politique ahanini zishingiye aho abantu bageze naho bifuza kugera muri Cote d'Ivoire rero nk'uko twabivugaga ariko na Libye yaragerageje agerageza urabona ko yabaye nk'utegeka nawe mande ebyiri imyaka kuko muri Cote d'Ivoire mu gihe cyatambutse bagenderaga ku itegeko nshinga ryemerera abantu mande ebyiri hanyuma rero ageza mu 2000 Laurent Gbagbo nawe abamuteye rwose aramutsinda ku majwi 59.36 Gbagbo nawe ubwo yayoboye Cote d'Ivoire manda ya mbere kujya muri 2005 ariko muri iyo myaka 2005 uhere muri 2002 kuzamura hahise habaho kiriya kibazo cyaziranye shyamba za Force Nouvelle za Dio Musoro kuko wavuga ngo Gbagbo koko nubwo yayoboye Cote d'Ivoire ariko yabaye n'igihanda gikomeye cyane ubivuga ko nakiragiye nabwo ngira ngo ku gihe cya Gbagbo yiyamamaza kwa ariko nani Bedi ndatekereza ko ni nabwo arasane watara nawe yatangiye gushaka kwiyamamaza ariko ikanga bavuga ko atari umwe n'igihugu bavuga ngo n'umunya Burkina Faso bavuga n'umunya Burkina Faso abandi ngo n'umufaransa ngo n'umufaransa Ebyo byaramugoye cyane ko yashatse kuyobora Cote d'Ivoire igihe cyose. Cote d'Ivoire yagiraga ikibazo kijya gusa kuko tuba tubwira abantu batwegeye kugira ngo tukore n'amakomparizo ubumve ibintu ku buryo bworoshye. Yagiraga ikibazo kijya gusa n'iki ngiki kigeze ku trendinga mu karere aho hari abaturage bitwaga yuko ari aba Burkinabe ariko bari muri Cote d'Ivoire batuye mu majyaruguru yegereye umupaka wa Burkina Faso. Ni umuryango munini cyane usa nkaho wiganje. Niyo mpamvu ubona na ba Blaise Compaore bakomoka muri uwo muryango bakubiswe ntuze inshuro bagahita baruhukirayo bahungira muri Cote d'Ivoire kandi bagahabwa ubwenegihugu ubu ni umunya Cote d'Ivoire so bari bafite ikibazo nk'iki tujya tubona hano mu biyaga bigari aho iyo ibintu bikomeye mu bihugu bimwe na bimwe bavuga batabanaba abaturage mubona si n'abaturage bacu bati n'abanyarwanda abandi bati n'abakiniki n'abagande ujye ubyumva ngabanande n'abagande cyangwa abagande batabangaba n'abakongo ibintu nk'ibyo ngibyo so biba hose ariko Blaise Compaore we ntukagire ngo hari ikintu kibura impamvu ntukabona ngo baramurwana aho kuriya yabarwanye barwana kuri Force Nouvelle yagiye Musoro abahani bishoboka byose n'inkunga ya diplomasi ku buryo yatumye bagira ijambo urumva ndetse navuga ko byanahaye imbaraga ntuzi uyu nguyu uriho Ouattara mu by'ukuri nawe urumva yabonye imbaraga za credibility y'igisobanuro yabaga ko avuga ati giye ntabwo ndumu uyu ndumu ivoirien urumva niko uzi ko mu matora ya 2010 aribwo yahanganye na Laurent Gbagbo mu buryo bw'amatora ariko Guillaume Soro n'ingabo za Force Nouvelle zo icyo gihe hariho amasezerano yasinywe yo guhagarika intambara ndetse Cote d'Ivoire kinjira mu matora ya matora agahita asoza intambara neza icyaje kuba ikibazo rero ni iki ngiki Laurent Gbagbo yasinye amasezerano na Force Nouvelle ndetse n'abanyapolitiki bari barimo hagati atemeraga ikintu rwose cy'uko nibyo mugenzi wacu mu misisi twagiranye ikiganiro umunyamakuru Jabo Jean Marie yavugaga ati hari igihe wana abantu basinye amasezerano ariko nyuma ya marido basa n'abatayemera iyo Laurent Gbagbo aza gusinya aya masezerano uzi neza ko buriya hari situation muri Cote d'Ivoire ijya gusa n'iyo mu Rwanda uti icyo ushaka kubigeranya ni iki ki ariko na RPF yasinya amasezerano na leta Habyarimana hakagira ukuntu bumvikana ko bamwe abanyapolitike bazajya muri guverinoma baza muri CND bakazakora guverinoma y'ubumwe
ivuye mu mishikirano no muri ntuze muri kwadu je David ntuzagiye umusoro n'umundi yari yinjije muri leta ya Bagbo oya dore ikintu byari bimeze ukuru byari bimeze n'umundi yabagiye umusoro yaba ba Alassane Ouattara bari baremeye kuza Abidjan urumva kandi ubuka ko no se giye umusoro nti yabaye ministri w'intebe wa Cote d'Ivoire yabaye nyine aho turahagira kandi kugiye cya Bagbo ahubwo yarayowe force nouvelle no force izo nyeshyamba noneho mu gukemura icyo kibazo bari banashyizeho cyo kwita zone tampo cyangwa zone DMZ zone démilitarisée yagenzurwaga n'ingabo za Faransa ariko nkakuriya twabavuga zone turikwaze ariko zifite manda ya Roni noneho mu kindi cyo kora akaba n'ingabo za Roni nyirizina kuko mu Rwanda hari minuari hakaba na zone turikwaza ariko biri muri manda ya Roni izo ngabo z'abafaransa yubitaga operation Ricorne zari zisinzwe umutekano w'akarere katandukanyaga ingabo za Yemusoro n'ingabo za leta yari yobowe na Laurent Gbagbo n'igihe amatora yabaga niko byari bimeze none ariko abanyapolitike bazahagararira abanyapolitike bandi bazajya mu by'amatora n'affaires za politique babaga none bavugaga hari isano babaga muri hotel imwe mu mujyi wa Abidjan none mu gihe amatora yabaga uzi neza ko nkwibutse ko hari igihe Laurent Gbagbo yemeye n'amatora ko yatsinzwe na Alassane Ouattara ariko hashize iminsi ishyaka rye n'urubyiruko rwari rukomeye cyane bw'iryo shyaka rumushyira ku gitutu giye umusore yabaye ministre yabaye prime minister man reka ubwo turabirebaho kuko kubwa Ouattara ubwo yari perezida wa sena yabayeho perezida wa sena ndatekereza cyangwa se inteko ishinga amategeko ariko yabayeho prime minister kugiye cyane kuva muri 2017 yabaye prime minister wa Cote d'Ivoire kugeza 2012 kugira 2012 aho ntabwo nari naharebye ntabwo aho ngaho niho bakoranya amasezerano na izo nyeshyamba zakoranya amasezerano na leta ya Cote d'Ivoire naho we aza prime minister ariko kugira bize ko yari n'umusirikare icyo gihe ubwo bivuze ko mu gihe cyo gutegereza ko amatora aba giye umusoro yari premier ministre wa Laurent Gbagbo yego okay nta kibazo noneho rero icyo navugaga nuko mu kwanga ayo masezerano kwa Laurent Gbagbo habayeho ko ndetse n'ingabo ze zigeze gushotora ingabo za New Forces zuzagiye umusoro zishotoye abafaransa baravuga ati no twege turi hagati yanyu kugira ngo tubakize none Air Force yanyu igiye gushotora bari abantu iduciyeho icyo gihe ingabo z'abafaransa zisenye ibirindiro by'ingabo zirwanira mu kirere bya Laurent Gbagbo byose batwika indege zabo zose aho rero tukihari nibwo Gbagbo yavuze atahari shaka kwansinze igitego cyo kubereka yuko bongeye no kurwana twarwana ati wajya gutera iya hoteli irimo bari abategetsi tuzafatanya ubutegetsi nayo tukayirimbura rwarubyiruko rwarukuriye n'umunita Charles Bregude rwarubyiruko rukomeye cyane rw'ishyaka ryari ku butegetsi rya Laurent Gbagbo bagerageje kugaba ibitero kuri hoteli ariko ingabo za Roni zibabera ibamba nibwo noneho muri uko gushaka kugaba igitero kuri hoteli bishoboka cyangwa se meke nibyo koko urimo kubivuga bishobora kuba giye musoro yarahungiye no muri hoteli yarimo Ouattara watsinze amatora noneho intambara yavuyemo niyo yaje gukura Gbagbo ku butegetsi kuko icyo gihe ingabo za Gio Musoro zaramanutse zafashije navuga kuba bashobora bakoze zafashanyije n'iza Abafaransa urebye offensive bakoze kuri Abidjan no kuri ya Musukuro basa n'abayikoze bari bamaze kugira imbaraga nyinshi cyane zishoboka ariko icyo Abafaransa bafashije wenda no gufata presidence kuko burya babonaga ko amaraso ashobora kumeneka ari menshi nawe yari afite ingabo zikomeye Laurent Gbagbo ariko icyo Abafaransa boroheje nuko bafashe presidence nubwo babigira ibanga ntibabyemere ariko bafashe Laurent Gbagbo kandi abahanga bavuga ko buriya mu gufata Laurent Gbagbo abafaransa bakamuhereza urukiko mpuzamahanga basa n'abamukijije bangaga ko amaraso ya Laurent Gbagbo yameneka inyeshyamba zikamufata byonyine niyo aguma muri Cote d'Ivoire cyabari bumukatire David kuko bizi ko Cote d'Ivoire yagiye bari kumwica yibaza kumufata yagiye isaba uko yakoherezwa muri Cote d'Ivoire akaza akaburana noneho n'ikindi cyabayeho nk'ibyo arimo avuga iyo batabikora uko inyeshyamba zikora kuri presidence byabaye kuri Laurent Gbagbo bisa nk'ibyabaye kuri Kadhafi Kadhafi we yarishwe ariko Laurent Gbagbo we yarafashwe icyo gihe babyibuka ko Laurent Gbagbo yari yambaye isengeri arafatwa kwibaza perezida rwose bafata ahantu hameze nk'umwobo hari amashusho yasishikanaga icyo gihe nanabyiboneye kuri televiziyo icyo gihe byagaragazaga igifaru cy'abafaransa kimena inzugi za presidence ya Cote d'Ivoire kigasa n'ikinjirano muri cave bakagenda bakamukuramo nuvuga ngo abafaransa bundebye bari bazahari bari bazahari birumvikana ko bagiraga n'ikigo gikomeye muri Abidjan birabihugu barabizi neza cyane ko babizi David yurebye kenshi benshi bakurikirana ibintu hafi bavuga ko ntiwatandukanya Abidjan n'ubufaransa ni ibintu biba bigoye cyane ubufaransa bwaribatse muri kariya karere so ubwo rero tukiraho ngaho muri Cote d'Ivoire naho ngaho twavuga yuko nka phase ya mbere y'amakimbirane
yasaga nkaho yarirangiye ariko Mekiri hari akantu kagakuryo nkunda kubona abanyapolitiki bo muri Afurika nkuko Guillaume Soye yakunze gufatanya na Alassane Ouattara kana mubera president nteke ishinga amategeko igihe kinini nkuko bamaze kubivuga hashize igihe kirekire ntago barambanye da umwe yatangiye kujya cyasa undaca hejuru nyine nicyo niyo ya political game tujya tuvuga mu bitekerezo nta mwanzu uhoraho muri bigaragara giye umusoro yashaga nayo kuba president so urumva rero niba bya bindi bavuga ngo nta bihanga bibiri mu nko nimwe niba ushaka kuba president harundi president aho ngaho hari atowe n'abaturage aha n'ibindi imvugo za diplomasi na politike mpuzamahanga no muri media dukunda gukoresha ugasanga nk'umuntu ni president urumva bitewe nuko yatsinze nk'amatora ariko ugasanga rundi muntu ufite imbaraga mu bijyanye n'inzego z'umutekano noneho kandi uvuga ukuntu itangazamakuru ari abantu utamenye ukuntu bakora bakajya bavuga ngo uriya ni perezida w'iki gihugu ngo ariko Rome for umunyembaraga ngo ni kanaka kuko abantu bavuga nasomye usanga baravuga ko ntuza giye umusoro bamubonaga nk'umuntu ushobora kuzaba perezida uzaba perezida even no mu gihe cya Bagbo wabonaga ko giye umusoro uburyo yari n'umusore icyo gihe yavuga ari kumvikana afite urubyiruko rwose yari rwigaruriye wabonaga ko ashobora kuba umuntu ufite ahazaza mu gihugu cyangwa se ushobora kuzaba umukuru w'igihugu gusa David Alassane Ouattara nk'umuntu wari warahuye n'ibibazo bikomeye cyane bijyanye na politiki aho yagiye yambura ubwenegihugu ndetse rimwe na rimwe bakaga ko yaza no kwiyamamaza kandi afite n'izina rikomeye mu nzego z'ubukungu za Banki Mondiale za FMI David Regarimo na za influence kuba afite umugore w'umufaransa kazi ubwabyo nabyo ni influence yindi ituma abafaransa bavuga bati ni umuntu wacu ntawabihakana nabyo bashobora kimwe na buriya bo muri Gabon bantu z'aba Patrice oya Gabon ntuza yes Omar Bon bari bafite abagore ba France ntuza umuhungu we ntuza uyuyobora uri umuhungu eh afite umugore wo mu France akazi ariko se meke tukiraho ngaho ntabwo uzu umuntu wegeze kuba umutegetsi muri Central Africa nawe akagira umugore w'umunyarwanda akazi ubwo uzi ngo ukuntu ingabo z'u Rwanda zigeze muri Central Africa yazihaye ikazi buriya ni umuntu ukomeye cyane ibintu byo bintu byuko umudamu ashobora kuba umuntu ukomeye mu gihugu igihugu akomoka amafite y'ubwenegihugu afitiye amaraso kikamwiyumvamo za influences zikaza influences ziraza nubwo utabwa ngo ni influence direct ariko ni ariko bigira uko bigira David Rege ngo iwanyu ni iwanyu kandi mwene wanyu buryo nose uzajye mu bihugu by'amahanga n'uwumva umuntu uvuga ikinyarwanda uri mu mahanga uzagushimisha nubwo wenda utamuvugisha noneho kwakunda tujye tujyoshya ibiganiro nakuvuga ngo dukore ibiganiro duseka twishimye ushaka kumbwira yuko diplomasi mu buryo mpuzamahanga ishobora kugirwamo uruhare n'abana b'igihugu ndetse tubivuge gutya mu buryo butagira udusesereza ariko ababyeyi b'igihugu bashyingiwe ahandi David birashoboka reka n'ubundi abakobwa b'igihugu n'ubundi wajya guca ugushaka kwinjira mu gihugu n'urugero wajya guca oyavuga mu rugo uzi kuyo bashyingiye urabizi kuyo bashyingiye barakubwira ngo umwana ntugire ubwoba ngo usanze banyogosenge ubwo baba bakubwira ko ugiye wisanze usanze banyogosenge bashiki ba papa wawe n'abandi n'abandi bose ubundi bashatse bakubwira ati aho ugiye si mahanga aho ugiye iwanyu bivuze ngo kugira gusanga aho ngaho bavuga ati nawe aho ngaho uje si mahanga ahubwo hari uwawe kandi bavuga impyisi iwanyi kurya ikurundarunda impyisi iwanyi kurya ikurundarunda nuvuga ngo ntago ikurya ngo ugira aho ibikuzana ikakuruma ariko nyine naho oya ni nk'uko nguko na uri umubyeyi umaze no kugira abana birashoboka ko harimo n'abana b'inkumi ni nk'uko wanshingira urumva ukavuga utari ko noneho sinkigena nikandagira da hari ibirindiro byanjye ibyo birindiro birashoboka ko byagiye bigira n'uruhare mu bijyanye na politiki y'Abafaransa cyangwa nakurikiranye unakurikiranye urebye usanga n'abantu benshi bajya kwiga mu buri birabiye biga mu bihugu by'abazungu babaga iyo bakubonaga mu bwenge babaga bashaka ku buryo bwose umuntu wabo akaba umwana washyingiranwa ni ibintu twagiye twumva bakubwiye bati runaka kwiga ku bwenge yari afite bamutsindiraga umuzungu bakaba bagutsindira umuzungu kugira ngo bakwigarure ugume mu gihugu cyabo ubwenge ufite ubukoreshe mu gihugu cyabo cyangwa se bakubonamo kuzagukoresha noneho rero turi buvuge no kubya Isiraheli ndibo kubwira ukuntu tutarava muri Cote d'Ivoire ariko David ntabwo turahava n'ubundi nagakoryo Isiraheli igikoresha ngiye ashaka kuneka ibihugu bikomeye byo ku isi by'abarabu yashoboraga ko yakoresha iyo influence kavuga ati ariko rero wa muyahudi kazi we umukobwa wacu genda ujye nko mu Burusiya ushaka umugabo waho uzabyarireyo kandi abo bana bazadukorere niyo mpamvu Isiraheli ifite ubutasi bukomeye burya usanga hari nk'ukuntu abantu b'abarabu bayahudi barabyariye ahantu
bakajya mu nzego z'ubutegetsi bajya mu nzego z'ubutegetsi bakajya bayiha amabanga. So urumva David uko byagenda kose ibisanira cyangwa se ikiryango ryango ni ikintu kigishobora kuzana influence kandi ni ikintu cyiza. Tukiri muri Cote d'Ivoire tukiri muri Cote d'Ivoire David nabwira ko yene uko bimeze uyu munsi none ugeze ukavugaho kare uti rero Ouattara yararangije imandaze muri 2020 ariko mu kwezi kwa gatatu Ouattara yari yaratangaje ko atazongera kwiyamamaza yumva rushye ndetse akwiye guharira abandi nabo bakayobora igihugu aho ishyaka rye riri ku butegetsi David ryitwa ni RD ni ishyaka gusoma byabaye nk'ibingora cyane ariko ni ngo ni ishyaka ryaba ufwetist yego RHDP RHDP ni Rassemblement des Ufwetistes ufwet nyine wa ndi washyizeho ubwigenge ni ishyaka rya ufwet bwanye ngo rihanira amahoro rihanira amahoro yego ni ishyaka ryari ryahisemo wahoze ari wari ministri w'intebe umugabo David nava ko umugabo wakoze imirimo yabaye na ministri w'ubuhinzi mu ministri yitwa Koulibaly Amadou Goni Koulibaly kandi Amadou Goni Koulibaly ngo muraziranye yari nshuti ya oya ndamuzi kuko yaje Kigali ubwaze yazaga Kigali yagiye akora ibiganiro byinshi twari kumwe muri nama yayigaga ibijyanye n'ubuhinzi n'umugabo wabonaga ko afite ubwenge David ukurikije ko yari umugabo n'abantu yakiraga jyewe wamwiboneye za audience yagiye akora n'abategetsi batandukanye barimo mu bihugu bitandukanye za Misiri nuvuga ngo yagiye yakira abantu benshi ubwari hano Kigali bigaragara ko mu ma coverage wagiye ukora uriya mugabo ashobora kuba audience yagiye yakira n'umwanya yari afite ushobora kuba warabutekerejeho cyane David ni umugabo navuga ko wabonaga ko afite hazaza heza cyangwa se afite hazaza ha Cote d'Ivoire ni n'umugabo navuga icyo gihe aza hano Kigali yanakiriwe na Fast Lady muri breakfast so nuba uno umugabo yagiye akora wabonaga umugabo se koko yari umugabo utuje ucecetse umugabo ubona ko afite ubwenge umugabo ubona ko yari guhagarara mu cyo cyasa n'abantu yicisha bugufi kuko unamubonye agenda ntago wabaga wakeka ukurikije ibyubahiro ba minisitiri bandi bafite ukurikije n'uburyo igihugu cye uburyo cyamubonagamo projection cyamubonagamo na Afurika muri rusange wabonaga ko ari umugabo ufite ubwenge kandi uciye bugufi wari buzaje uriya mugabo reka tujye dutanga ingero ntabwo tuba dushaka gusesereza icyo tuhirimbanira no kugira ngo ikiganiro cyacu umuntu cyumva abasha kucyumva mu buryo buri soft mu buryo bumworoheye buriya n'umwe mu bagabo ushobora kugereranya n'aba bantu tuzi bitwa ba Donald Kaberuka iyo uvuze Afurika kuko buriya figure y'u Rwanda niyo mpamvu uzumva nk'abantu ba John Paul Magufuli muri Tanzania avuga ati ariko Kaberuka ugomba kumujyana David uriya we yari umugabo navuga ko yihariye ahanini wabonaga ko hari abantu barenga revo yo kuba abanyagihugu ugasanga noneho babaye abanyafurika kuko ukurikije nka audience yagiye akora ahanini zabaga ari ukumugisha inama ese bashaka kwigira kuri Cote d'Ivoire cyane cyane ku kintu cy'ubuhinzi ya Cote d'Ivoire ifite igihingwa kakao niyo pays producteur ikomeye cyane ku isi niyo producer kakao nyinshi niyo nyine niyo igihinga cyane kana niyo ya mbere ku gihinga kakao bugiye bavamo ibintu byinshi za shokora n'ibindi batatubwira cyane cyane shokora shokora ku rwego rw'isi niyo igi producer kabijyana mu Burayi nahe so urumva abantu bose barakeneye kumenya ubonaga ko bakeneye kwicara nawe ngo yari umuhanga mu by'ubuhinzi se yari umuhanga David kuko urumva ahanini kugira ngo abantu bagusabe inama nuko bareba bavuga ati wavuye aha wageza bakareba n'amateka yewe n'igihugu cye bakaba bakiye yesa aho gihagaze rero navuga ko na Rassane Ouattara ntiyagiye kure yarebye cyangwa se n'ishyaka rye bahitamo uwo mugabo avuga ati uyu mugabo ni ukwiye kuzahagararira ishyaka ryacu akaba yayobora Cote d'Ivoire gusa mu buryo butunguranye David uburyo butunguranye mu gihe cya Covid n'umugabo watunguranye arapfa ariko agapfa yarigeze yagiye kwivuza mu Faransa yaramaze icyo gihe amezi abiri mu Faransa yivuza yarabazwe umutima yagize ikibazo cy'umutima arabagwa icyo gihe yagize n'ikibazo arimo na minisitiri so aza gupfa rero David apfuye rero niko nguko uko Rassane Ouattara ikintu rero kitagitangaza umuntu bya politiki ukuntu tuba tubiganira okay ntawe mvuze ko yabigenje gutyo ariko iyo ujya kureba mu myitwarire y'abanyapolitiki bandi bari muri opposition muri Cote d'Ivoire ari aba bitwa ariko nani Bedier wigeze kuyobora Cote d'Ivoire wawe twavuze watsinze amatora wo Bagbo yasimbuye ego tukabona aba bitwa ba Pascal Affingue Samu wo mu shyaka FPI na ba Guillaume Soro wari mu buhungiro n'abavugaga ati ko byagenda kose nanjye ngomba kongera kuba president
Harimo bigeze kuba president n'ubigeze kuba inteko ishinga amategeko babishakaga. Harimo yugiye musoro, harimo ariko na Bedie, na Rwanda. Yo musoro wabaye na ministri w'intebe. Nguko wabivuze mu kanya katambutse. Urumva harimo ibihangange n'abantu bakomeye mu byukuri. Hanyuma rero cyo navugaga nuko kiba kibabaje kandi gitangaje rwo ntambe shinja basaga n'abantu bishimiye yuko uriya mugabo donc rya shaka rya Watara. Ribuze umuntu uzari hagarara. Ribuze Kolibali. Ariko nubwo ugeze kuvuga mu kanya ngo Watara yavugaga yuko ataziyamamaza kandi koko yaranabivuze koko. Nanjye nibaza kuki muri 2016 itegeko nshinga rya Kodi d'Ivoire ryongiyemo ingingo yahaga uburenganzira Watara yo kongera kwiyamamaza. Noneho nkanavuga nti jyewe nta kintu njya nizera nyuma twa twicaye ahangaha. Biriya si ubwa mbere twaba tubonye n'abantu batakaza ubuzima urumva mu buryo bucyangwa buriya kugira ngo abandi bantu akaba ukavuga ko afite yasize game ya politiki ntacyo biba bintwaye kubivuga gutyo kuko ntago yari wabaye wa mbere ntiyabaye nuwa kuberako Watara inyota y'ubutegetsi wasanga wenda influence yiwe yari gitutu cyane kuri Watara. Oya reka turebe kumuhita turebe urupfu rwamuhitanye mu buryo umwe cyangwa ubundi urumva nubwo ntacyo inzego z'ubutare zibitwerekaho ariko kuba umuntu yapfa muri biriya bihe Watara kongera akavuga ati nyamara ariko akongera akazamura ikiganza ngewe ngo nuko kuko iyo bavuze bavuga ko akimara gupfa mu ishyaka ryabo haci turondogoro cyane hanini batekereza bibaza ninde ushobora kumusimbura baramurango baramubura nyine ngewe kumubura Watara ni ushobora kongera meki kumubura nanjye sindi ubitindeho urebyo bintu bihanganye bya ariko nane bedi urumva ukabana abasoro nubwo bari barakatiwe n'inkiko ngimyaka 20 igifungo bibera mu Bufaransa ukareba Bagbo wari ukiri Buruseli bataramureka ngataha. Ariko twekure abantu ku mazina turebe n'amashyaka n'imitwe ya politike bari bahagarariye ndakubwiza ukuri ko iri shyaka ry'abofetiste rya Watara nta wundi muntu wari wagahagarara imbere y'abaga ndetse n'ubu ngubu ntabwo tubyina imbere y'umuziki ntabwo Watara yanakwizera yuko azabahagarara imbere bazahangana mu matora nubwo muri no minsi arimo kuzamo umwuka mu butari mwiza ntabwo byoroshye ariko Watara nawe sungira ngo so umwana ukurikije ukuna mubona muri no minsi yaho nagiye mubona agaragara ubona ko kampeni y'uburyo ikora n'uburyo yameze bitandukanye n'ibyo abandi David abigenza gute wowe umushimi iki mu gihe abantu barimo gupfa ku bwinshi bongeye gupfa ku bwinshi bigaragambya bagera gute nko mu gace ka Kokodi na gace gakomeye cyane muri Abidjan niba ntibeshye muri no minsi hasa nkahavutse ntureka ndetse abantu bongera kugenda basa naho batakaje ubuzima n'iki byose David navuga ko muri Afrika ahenshi iyo habaye ibintu by'amatora usanga abantu bose bafite ubwoba abantu babahi ubwoba anini bishingiye kuki cyakindi twavuze kuba barazaniye amashaka menshi batari tayari yo kuyakira none ku buryo mu myaka ishize 20 ningahe wavuga yuko ko Cote d'Ivoire itaramenyera ibintu bya demokarasi n'iki byose kandi tanga ho rugero David icyo navuga nibyo koko demokarasi byo ni ikindi kindi kandi iyo tuvuze demokarasi ushobora kuyishyira mu bintu byinshi cyane bitandukanye wenda nicyo cy'amatora kirimo ariko ntaga abantu bose bashobora kumva ibintu kimwe nicyo nkubwira ngo ubwo amashyaka menshi yazaga mu bihugu bya Afrika abenshi bayazanye bakaza bayashinze ashingiye ku bitekerezo ashingiye ku ivangura ry'uturere ivangura ry'amoko iyo turufu yaririho izo turufu rero hamwe na hamwe iyo zigaragara kandi unarebye no muri Cote d'Ivoire usanga iyo bavuze icyo kintu kizamo hazamuza imfirima zo bangu ugenda ukama majyaruguru ndetse nturuka majyepfo nturuka mu burasirazu so urumva icyo kintu niba mu gihe kizaba gihari bihugu bimwe n'imwe bya Afrika biraguranye ko abantu bamwe batazabigenderamo mu gihe cy'amatora David tutaza gutinda kuri Cote d'Ivoire gusa rero dufite n'izindi ngingo turi buganireho icyo twasaba akenshi hari n'umuvuga ati se muragisaba gute nuko twakwifuriza abanya Cote d'Ivoire amatora meza atarangwamo ibintu bijyanye n'amacakubiri Watara yakwiyamamaza nibyo bari abandi bahanganye muri politiki bakwiyamaza nibyo ariko igikwiye kurebwa ni ukureba igihe Cote d'Ivoire yaciyemo cy'intambara zaba intambara z'amasasu zaba intambara za politiki urumva cyane cyane bibanda ku rubyiruko bakareka ibintu by'amakimbirane bakamenya ko demokarasi atari ugukimbirana rwose meki icyo kirakwiye ko tukivuga nabyo ibyo bintu birakwiye ariko ahanini nakubwiye ngo birashingira ubundi mbere yuko iyo demokarasi iza icyo bita demokarasi cyaje gute abacyakiriye bacyakiriye gute so cya kibazo cy'inama ya Rabon yabereye mu Faransa ni gute ubundi abaturage bari bakwiye kwakira koko icyo kintu cy'amashyaka menshi batagitojwe so ni cya kintu kigaruka kuri ntuza civic education ku rero mbonera gihugu icyo rero nicyo kintu cyari kenewe abantu bakwiye kwigishwa bakamenya ko kuko kugera ku butegetsi ntago ushobora gushingira
ntibikwiye gushingira ku karere ku bwoko cyangwa ku kindi kintu ahubwo bikwiye gushingira ku bushobozi abantu bayifitemo David nubwo abantu batabivugaho rumwe bikuze gutera saga ikomeye cyane muri politiki mu Rwanda wenda se nkuvuga ku kantu hari abantu benshi bakunze kunenga uburyo amashyaka yo mu Rwanda menshi ahurira ku kintu bita forum y'amashyaka menshi n'iki byose ariko David ariko wibuke ko n'icyo kintu njya mbona n'ibi bihugu ntabwo natanga amasomo ku bindi bihugu ariko ibihugu bigitaguza muri demokarasi kino kintu kiba gikwiye nubwo wenda barinda amatora avuyemo ariko abantu bako benshi bakinega nk'ikintu gituma kinigubwisa bw'inyagambure cyangwa bwisanzwe bw'abantu gusa navuga ko igihugu mu Rwanda arangiye igihe amatora arangiye gero ukuntu nabigenza navuga nti igihe amatora arangiye twongere tujye hamwe turebe tujye dukora ama evaluation y'icyo tugenda tugeraho sibyo niba navuga nti amatora abura umwaka ngabe icyo kintu tukivimo ubundi demokarasi yakwiye kuba icyo abantu bashaka ntikwiye kuba icyo abazungu batekereza ku bihugu bya Afurika icyo cya forum se ahantu gikunze kuba mu mahanga ibyo njye navuga ko byari ugushaka ku Rwanda hanini bishingiye ku mateka u Rwanda rwanyuzemo ariko n'abandi banyuze mu mateka ajya gusa nacyo byiruka kwavuga muri Cote d'Ivoire icyo nshaka kukwereka meki David biratandukanye Cote d'Ivoire yigeze inyura muri genocide isipokuwa genocide ukuyemo genocide urebye igere civile yabaye mu Rwanda niyabaye muri Cote d'Ivoire it's almost ikintu kimwe hafi ijana ku ijana ni ibintu bijya gusa n'ibibazo bari bafite uretse ko igihugu gifite imbaraga muri politiki na ekonomi ubona bijya gusa icyo navugaga ni iki ngiki rero aba wenda nubwo kitakwitwa forum as such abantu bakwiye kureba ukuntu amashyaka yavuga rumwe ku bijyanye na politiki nziza yo kuyobora igihugu bajya kujya mu matora urumva bakavuga bati muntu noneho najya ukwe cyangwa se abantu bongera bihuza uko babyumva kugira ngo nyine habeho education civique no gufashanya kumva demokarasi niki kuko buryo mbona muri forum nubwo mutavuga rumwe ndavuga ntari ko nanjye nubwo wenda uri mushyaka nanjye nkaba ari muri iringiri niba bakuru bacu bicara bakaganira bakubakira igihugu hamwe natwe bari umuntu ababo bari umuntu ndavuga umuntu uri hasi ku musozi mu gacimbiri kuko abarundi babivuga nanjye nta cyambuza guhura na mugenzi wanjye nanjye tukubaka igihugu hamwe ashaka kuvuga. Nuvanga igikwiye kurwana ni ibitekerezo. David reka wenda twihute cyane kugira ngo tunasoze. Turajyaho none aho. Tugiye kujya muri Kenya. Muri Kenya amakuru avuga muri Kenya none mu by'amatora ko twibanze cyane cyane ku matora muri Afrika. Nuko ntuza Kenyatta ashaka guhindura yabaye yahigitse mugenzi we Somambike bamwita ngo ni Somambike wiwe uri ya muruto yabaye nk'umushyira ku Rwanda aho uyu mugabo atagitupirwa mu biro bimwe nawe mwukuru igihugu arimo bisa asa nk'uwagiye ku Rwanda n'uyu mugabo nawe asa nk'uwishyize ku Rwanda hajya muri activities ziwe so aho rero bivugwa ko Kenya mu next year matora azaba y'umukuru w'igihugu bazaba bari amatora azaba ashyushye bazagiramo prime minister kandi ibi ngo bije nyuma yaho uyu president Kenyatta ahuye cyangwa se yumvikanye na Raila Odinga ikintu kibabaje giye guhindura structure y'ubutegetsi ahari hose nta kibazo nyema mfiteho kuko urebye no mu Burundi ntago bagiraga PM mu minsi ishize ariko nk'ubu ngubu bagiraga ba vice president babiri ariko none bafite umwe bakagira na premier minister uyu Guillaume Bunyoni bavuga ko ari umuntu ufite petri ikomeye muri aka karere buryo gafite petri ijya kureshya na marechal warubize nabyo murareshya ufite amapeta mu uniwe nanjye so urumva guhindura structure y'ubutegetsi ibyo ntacyo babitwaye ariko ikintu ngiye mbibonamo muri Kenya ni iki kimeze gutya ubusanzwe bavuga yuko buriya abakalenjine aribo buriya muruto akomokamo nubwo batakunze kujya ku butegetsi ariko bagira influence mu matora bakavuga ngo haba umukikuyu cyangwa umujyaru amuruwo wiyamamaje ariwo kwa Raila Odinga iyo umukalenjine atamuri inyuma byanze bikunze umuntu abakalenjine batagiye inyuma aratsindwa noneho kandi urabona muri strategy itambutse bigaragara ko nk'iyo habaga hatsinze uyu nguyu umukalenjine yabaga vice none ashobora kuba Kenyatta arimo akora trick akavuga ati ntabwo ndimo kuvuga ngo kimwe umwe na William Muruto kandi n'ubundi icyo namusezeranyaga ndamutse nsinze n'urugero umva twe tuvuga ibyo twanariza ibyo tubona n'ubundi icyakuraho umwanya wamuteraga ifemba cyangwa inyota tugakuraho vice presidence ku bakarenjini bagize akamenyero noneho twebwe tugashyiraho cyane ko abakikuyu naba na abakikuyu n'abajyaruwa bo basanzwe n'ubundi babo ntibavuga rumwe ariko nibo bakomeye cyane nibo bakomeye bakunda gutegeka ndetse ubu ugiye kumbaza uti ese noneho ishyaka abakikuyu bo muri ariya mashyaka yibumbira hamwe nyine yo kwa Kenyatta Jubilee baba bavuga bate se kubunda bakarenjini bavuga ngo nibo badushyikira tugatorwa uwakwiyunga n'abajyaruwo noneho nabo
tukareba ikintu twakora twakorera hamwe none ahubwo giyewe kinyata natsinda n'urugero ubujyaro akaba yaba premier minister cyangwa umujyaro we yatsinda umukiko yakaba premier minister nuko ubitekereza none abakarenje bakaje ku Rwanda David ngira ngo wenda structure abo bavuga ko basobanuye ko structure nshyashya ya prime minister kandi uzajushirwaho uzashyirwaho ivuga ko ije mu rwego rwo kugira ngo umwiryane ushingiye kuri politique ukomeje nyine kurangwa muri Kenya hanini ushamikiye hanini umuntu ijyane wabugaragara amatora bari kugira ngo urangire uburyo bwo kugosha reka nkwerekere noneho kugaragaza ngo reka dukereye tureme imyanya myinshi urumva noneho abantu bose bajyaga bateza amakimbirane buri mwese abonaho yisanga nuko ushaka kubivuga uvuga iyi raporo yo kugira ngo iyi raporo yo kubona uburyo bazashyiraho umwanya wa prime minister ngo utekeze ko noneho bayimuritse cyangwa se bayakiriye bari kumwe bombi Raila Odinga na perezida Kenyatta kandi buriya muruta dahari buriya muruta dahari ntabwo ari yanatumye none semeki twitega iki kuri ya influence y'abakarenjini mu matora yo muri Kenya igihe ni ibintu bibiri igihe babona uruhande kuko nka buriya ntabwo ntekereza yuko nuzi atari umwana uyu Raila Odinga cyangwa se abajyaruho bashobora kuvuga batari ku byo Kenyatta arimo kwikora kuriya ku bakarenjini ku munota wa nyuma bakavuga batari ko ubundi bakarenjini dufite kuki nta munsi numwe karenjini mwari mwatera inkunga abajyaruho mwaje tukajya hamwe tugahirika abakikuye byose birashoboka ikintu mbona ngiye David wenda kugira ngo tuninkuru duse nk'abayivaho twihuta kuko iminota yagiye icyambere cyo nuko mbona ko Kenya ni igihugu cyihariye cyane cyane muri aka karere ka East Africa ujyanye na politiki ke kubijyanye na n'imiterere n'imiyoborere n'igihugu giteye imbere cyane ntabwo ibyo ntawo bihakana so giye navuga ko birashoboka ko bishobora kuba umuti uzana ubumwe n'ubwiyunge cyane cyane mu kubintu kumwirya n'ukunze kuba amatora cyane cyane kuko hanini ubona ko abarwana babara abo kwa muri imyaka ishize n'abakikuyu abenshi ni bo barwana Odinga n'ishe cya perezida Kenyatta n'abakarenjini bagasa n'abantu b'abanyamahoro babacungira hafi gusa bareba so rero bivuze ngo igihe baba bahuje bishobora kuba umuti utuma nta maraso cyangwa se intugunda zongera kuba mu gihugu cya Kenya hanyuma n'ikindi kindi wenda kuko Kenya ari igihugu kigaragara abo politiki ya ibamirimo guhangana ariko ari nuko n'umukino uko ukurikije uko Raila Odinga yarahanganye na Kenyatta mu bihe byashize wajya kubona ukabona uburyo bahuye bagakorana amasengesho bakamagambo umwe yavugaga n'undi yavugaga ugahita ubona ko haba ari mu dukino nyine ya political game none wajya kubona ukabona na Raila Odinga uziko yabonye umwanya muri Oyua kandi ntabwo yawubonye kubona muri AU ntabwo yawubonye gutyo gusa habaho recommendation habaho za recommendation bivuze ngo rero bivuze ngo ngira no kumwigizayo yaso kumwigizayo azagaruka ariko uko byagenda kose Raila Odinga nahataba president ariko azagira influence ko kubajyaruho yego so bivuze rero ngo ngiye kuganya ndabona ko bishobora kumuti cyangwa se bikaba yanzira imwe yo gushyira hamwe kw'abanyakenya byo burusanye gusa none bikazagorana hani nanone mbona nko yurebye nubwo William wenda afite igice aturukamo ariko nacyo gishobora kuba ari cya gice kidafite aho gihagarariye nubundi rwebye niko bakunda kuba bivuze ngo rero influence ya William Ruto yuko ntabwo bishoboka yuko nubundi muri Kenya hagati y'abajaruo abakarenjine ndetse n'abakikuyu ntibikunda ko umwe muri bo bwite atabonye undi umutera inkunga muri ibyo bice uyu cyangwa uriya ntabwo bishoboka yuko hagira umuntu utsinda amatora muri Kenya utibwira ngo nukugira gute nukunganya nukugira gute ni imikino barimo gukina ya politike wenda wasanga Kenya atarimo kuvuga ati why not abajaruo n'abakikuyu batajya hamwe noneho bitigeze bikunda kubaho bikagaragaza ko ariho bwa bumwe butangiriye urumva kandi noneho nibyo nakubwiraga mu kanya ushobora no gusanga Kenya atabitekereje gutyo ariko Raila Odinga nawe agatekereza ukunda akavuga ati noneho Kenyatta simushira amakenga urumva ashobora no kuba wenda azamvuruga n'iki byose gusa ariko ntiyamuvuruga kuko nka Raila Odinga nuza Kenyatta we manda yarangiye kandi ntazongera kwiyamamaza ahanini njye mbona amahirwe akavuga ati igihugu ngize amahirwe nagisigira Odinga amahirwe ari kuri Raila Odinga kubera ko Kenyatta manda ye zirarangiye kandi nta muntu batwereka ko yateguye kuzamusimbura mu gihe bavuga ko yari yateguye yari William Ruto ariko uyu munsi none mu mwaka ushize n'uyu munsi ntago bacana waka mu bigaragara rero biragaragara yuko agakiriro wa magana maze nanjye kukumva uko bigaragara Kenyatta arimo gutegura umuntu wazagira yazasigira igihugu ariko utari William Ruto kandi akakimusigira mu buryo bw'amahoro hatabaho imivurungano utari William Ruto hatabaho imivurungano kuko igihe yagisigira William Ruto ndo y'imivurungano izahura ya political game izabo zo guhangana n'iki zitwara abanyakenya zakomeza David twakomeje kwihuse rero noneho ubu ngubu ndumva giyewe twagana
kugira ngo tuzane n'abava muri politike mo gake ariko twongera tuyinjiramo meki bizuje minota 5 ejo wari umunsi w'amahoro ku isi niho nakurikiranye bitangaza makuru mpuzamahanga bitandukanye bavugaga nko ku bintu byari bishimishije ukuntu biriya bihugu bihanganye byo muri Aziya ya mu gace kako kaze Armenia na Azerbaijan bimaze iminsi bihanganye n'imbunda bikomeye cyane intambara ibaze kugwa abantu barenga 5000 mu gihe kitagenze n'ameza ngahe bavugaga yuko noneho bashobora kuba barumvikanye ubujye bwo guhagarika intambara ukuri kwabyo turaza kukureba kuri tere urumva kuba rero ibihugu bihanganye kuri abaperezida bahuriye muri Amerika abaminisitiri ubanye n'amahanga by'ibihugu byombi ejo nibwo Pompeo uriya ngira ngo ministre w'ubanye n'amahanga wa Amerika yabahuje ariko mu buryo butandukanye ntabwo yabahuje kuri table imwe avuga ati rwose muhagarika intambara ibibazo mufitanye bya kariya karere mu Rwanda ubanze mu byumvikaneho ariko amasasa ahoshe ni inkuru nziza ni inkuru za Davide ukurikije ni bwo bwa mbere bya abantu bavuga ati ibihugu by'iburayi cyangwa se byerekeye muri Aziya bishobora kuba bifashe intwaro bikarwana mu gihe cy'imyaka myinshi ishize Davide nyinshi uriya abantu bajya bashotorana ubuhinde na Pakistan cyangwa China si cyane intambara zavuga muri Afrika dereka Afrika rero yagowe usanga ibifite inyeshyamba zitandukanye hirya no hino ariko none ugumva ko ibihugu by'iburayi byasakiranye cyangwa se byagiranye amakimbirane ikintu gishimishije kandi nyirango mu biganiro dukora muri education civic tujye abantu bajye banabitega amatwi nuko hari ibintu abantu bajye beexpecting batekereza ko igihugu kinakiriya birwanye byagenda uko ariko bakisanga bitangiza ukundi cyo shaka kuvuga niki ngiki buri Armenia ni igihugu bavuga yuko cyabayemo genocide yedese yagizwe mu ruhare n'abanyaturukiya nubwo turukiya yanga kugemera uyu munsi ku buryo barimo kuvuga ko turukiya mu buryo umwe cyangwa ubundi itera inkunga igisirikare cya Azerbaijan kugira ngo gihane kabisa ku buryo byumvikana iki gihane Armenia wibuka kandi inama y'ubuherutse iri yashyizeho Louise mushiki wabo ku buyobozi bwa Francophonie yabereye Yerevan Yerevan hariya ni muri Armenia nyine kira urumva ko Armenia nayo ifite ibihugu bishyigikiye birimo n'u Faransa butari ubwa gisirikare byinshi utariko ni igihugu gikomeye mu mateka ya Francophonie ni nayo mpamvu nyine namanyira yabereyeyo icyo nashaka kuvuga ni iki ngiki bantu batekerezaga ko iriya ntambara ishobora guteza ko ibihugu bifite imbaraga biyihuriramo bigiye guhanganiramo mu buryo bweruye bakavuga bati byanze bikunze Uburusiya nk'igihugu kera mu gihe cy'abasoviyete cyazaga ngo gicungira biriya bihugu kizisukamo mu buryo bw'intambara ariko icyo ejo numvise nyamakuru bivuga nuko Vladimir Putin icyo yavuze nuko ngo buri munsi ahakikisha ngo akareba ngo avuganye kuri telefone bari ya perezida babiri bombi ariko byari munaniye none na Amerika igiyeyo mu buryo bwa diplomasi bigaragaza yuko abantu batekerezaga ko ibihugu byakwisukayo n'intwaro n'abasirikare ariko byisutseyo n'intwaro za diplomasi ni ikintu kiza cyane David intambara muri iki gihe ntihatari ntibyoroshye ibihugu sinzi raporo ya ONU yasohotse mu minsi yashize ivuga ko Libya yabaye isibaniro ryo gupimiramo intwaro n'imbaraga za influence mpuzamahanga aho ibihugu bijya kugurisha intwaro cyangwa bijya rero ugasanga bashyigikiye General Haftar abantu ugasanga bashyigikiye uriya Fayez uyobora Tripoli ariko nta kindi bagamije ari ugucuruza intwaro zabo no kuzipima ngo no gucukura peteroli ariko bigaragara yuko icyo navuga hano nk'isomo nuko ibihugu bya puissance zikomeye ku isi mu gisirikare bisigaye bitinya guhangana intambara yeruye urumva bikoresha abandi nk'uko abantu babitekerezaga bityo rero iyo nkuru y'amahoro yashimishije abantu kandi tugeze muri Libya none twari turi ejo nabo i Geneve abashyigikiye mu ruhande rwa Bengazi ba Marshal Haftar ndetse na buriya uyobora Tripoli nabo kandi basinya amasezerano yo guhagarika intambara ejo. So urumva ejo wari umunsi mwiza. Wari umunsi mwiza ndetse ngo bagashyira igipolisi kimwe cyo gucunga umutekano hagati yaho bari bari kandi ingabo ku mpande zombi zigasubira mu ntuze ndetse ejo hari n'agakoryo kabayeho hari urugendo indege imwe yakoze itwaye abantu ibavana Tripoli ibajyana Bengazi ku bintu bitari biherutse kubaho. Ni inkuru z'amahoro rero. Ni inkuru z'amahoro David. Hanyuma rero Israel nayo ngo ikomeje influence. Influence mu bihugu by'Abarabu. Urabona mu gihe cyatambutse Perezida Donald Trump yafunguye ambasade i Yerusalemu ubuntu ibintu bitari bisanzwe abantu bakeka yuko kiriya gikorwa cyo gufungura ambasade i Yerusalemu iva Tel Aviv kizateza amakimbirane cyane akomeye hagati y'ibihugu by'Abarabu na Israel ariko ibintu byabaye bya jambo ntajya mva mu kiganiro ntavuze paradox byari birinduye ahubwo ubona yuko icyo abantu bakekaga nk'amakimbirane no gutwikana no kurwana kugira gute kugiye kuva kuri iri ambasade i Yerusalemu Trump na diplomasiye biri no ku rwego rwo hejuru muri iminsi uko abantu babivuga ubwo gikwa ngo ngiye maranga mutima kuko niba Trump yarashyize ambasade i Yerusalemu mu minsi itambutse Trump wumvise ko ejo Amerika ariyo ihagarariye umubano mwiza kongera gusubukurwa na Sudani Khartoum nyine na Yerusalemu nanone urumva ndetse mu minsi itambutse Yerusalemu cyangwa Israel yari yagiranye amasezerano yo gushyira hamwe no gukorana
na Dubai n'ubwami bwa Dubai David rego ko byagenda kose birumvikana kumva Isiraheli ihuza n'abarabu ikijya gushyiraho ambasade ikanafungura ambasade y'igihugu gifungura ambasade ntago cyo kigiye gukina cyangwa guhinga byo bivuze ko diplomasi yabyo umubano w'icyo gihugu uri mugenda neza David banashyizeho visa noneho free visa kuno zagati ya Dubai na urumva rero ku bihugu by'abarabu kumvikana na Isiraheli mu gihe abarabu na Isiraheli bahoraga bahanganye mu ntambara ebyiri yaba intambara y'Yom Kippur tuzazivugaho yaba intambara y'iminsi itandatu muri za 37 ariko ubu ngubu twabona yuko abantu barimo kwerekeza ku bintu rwose abantu urebye barimo barashaka icyatuma amahoro aboneka ku isi David bityo rero tukaba twanakwishimira yuko uwo mwuka mwiza w'amahoro wagakwiye kugenda usasakara no mu bihugu byacu bihugu bya Afrika usanga vurugu mu matora kuko nituvuga ibindi impamvu tubivuga mu biganiro nk'ibindi no kuvuga iki mbagira ngo meki ukurikiye Bwiza TV urumva yibaza ati kombe Israheli yicaranye na Arabi Saudite mu Istanbul Israheli ifungurira ikirere ibi ni ibi why not noneho igihugu ki why not bya East Africa bitaba byunzuma cyane uri ko nka Khartoum cyangwa Sudan yigeze kwa mihugu bitera inkunga imitwe yawe RP yarwanyaga Israheli ndetse Israheli yigeze no bigeze kuvuga ko hari indege zayo z'intambara zigeze gusenya inganda zakorerwaga bwa intwaro muri Khartoum ariko babigira ibanga gusa tukuvuga niba ibihugu byarahanganaga mu rwego rw'ingufu n'igisirikare ukabona yari Azerbaijan na Armenia uko bimeze ubu ngubu burya impamvu dukora ibiganiro nk'itwe tukabigarukaho no kubwira abantu ngo nakiri intureka nakiri ibibazo amahoro arashashoboka yego kandi urugendo ruracyakomeje rw'amahoro so reka dukomeze tujye Tanzania naho tunasoreza David turajya Tanzania dusa nabicisha gato dusoreza muri Nigeria ntabwo turi buhatinde Tanzania naho amatora arakomeje ariko tubaze tuhumuriza abatanzania bakurikira Bwiza TV uko bahuye nakageje ubundi umutwe w'inyeshe wa Kiislamu ukabagaba igitero mu gace ka mutwara ugahitana benshi barenga 50 uturutse muri Mozambique nibihangane David bihangane ni nk'ibyo twavuga nyine usanga hari ibibazo biba muri Afrika ahandi bishingira ku butunzi Afrika yifiteho bigashingira kuri yamoko na twaturere cyangwa se n'ibindi n'ibindi byinshi ku nyungu za politike runaka ariko ikingenzi nuko abanyafrika bakwiye gushaka amahoro ubwabo bakishakira ibyiza kurenza uko bishakirwa n'abandi ariko mfite ubushobozi kandi ubushobozi nabo bafite kuri mikoro nakwibukije yuko ibihugu nk'ibi bituranye n'ibindi byakure bya Tanzania n'iki meki baravuga ngo inzu y'umuturanye irimo gushya ujya ibishobora no kwoteteri yawe kuko nahoze mbona Simon Siro ukuriye igipolisi cya Tanzania ejo kuri Azam TV arimo avuga iby'icyo gitero n'iki byose ukabona sa n'umuntu warakaye kandi ubabaye birakwiye ko ntabwo Tanzania yagombaga gusinzira izi ku rugo rwa munyamakuru ne urasinzire se ni wari warakaye Simon Siro no kuri igipolisi cya Tanzania arimo atanga press conference so urumva icyo ushatse kuvuga Tanzania ntiyobe amakuru yuko muri Mozambique babihana imbibi harimo gushya kugeza ubu inyeshyamba zabo ngabo bambuka bagatwika muri Tanzania burya nawe yagombaga kuba maso nibyo tujye tuvuga muri aka karere iyo umuturanye afite ikibazo mugomba gushyira hamwe kuko ntabwo wavuga ngo ni cyaba ari nawe aragukongeza yarabakongeje amatora yabo nabo aregereje David amatora aregereje Magufuli akomeje kwiyamamaza ariko mu bigaragara Magufuli afite influence zikomeye cyane afite iyo urebye hagenda niwe uvugwa cyane no mu bitangazamakuru byinshi oya make ubundi muri Europe mu Burayi barutse gukora amatora bajya bakora akantu gagatendo y'Amerika igiye gutora habura nk'ukwezi bajya bakora amatora ngo bagatora perezida wa Amerika abazungu rero n'abana burayi bitoreye Trump ngo umunsi itambutse ngo bavuga ati reka dutore we ntimuratora hako turabona uyu mugabo rwose ntacyo atwaye mu gihe muri Amerika ho ubushakashatsi bwabo bavuga ko Joe Biden arimo kuzimbira ariko se mu ndana ariko nkubaze noneho umunyamakuru reka noneho ntacyo twigira mu matora muri aka kanya mu munota dusigaranye ugiye kuntoresha ndashaka gutoresha muri Amerika we watora wabigenza gute bose ntacyo bamariye ariko ugiye gutora bose ugiye gutora atora meki itora rwose ugiye gutora natora Joe Biden kubera ko ashyigikiye ikintu cyane cyane cya immigration kuba abantu bashobora kujya muri Amerika ariko iyo urebye Trump ni umuntu usa nkaho ageze kuri leta yiwe hajeho ikintu cya racism cyanagaragaye cyane cyane kubirabura aho yagiye avanga zubaka inkuta hagati ya Mexico nuvuga ngo ngiye kubwanye kubera iyo mpamvu natora Joe Biden ngiye rero ku ruhande rwanjye nshimishijwe nuko wowe uri mu ruhande rwa Biden ngiye nkaba natora Trump n'amajwi 99% kuko urabizi uramwemera rwose n'ubu diplomate mwiza urumva kandi uvuga ariko nikavuganye ntacyo bitwa ariko avuga irimo urimo urumva kandi kuba kuri ubu ngubu urimo kubona nka Israheli irimo kugirana iyo mishyikirano na za Khartoum ukabona iri ambasade yahaye
yashize Yerusalemu n'iki byose ikibazo cya Trump Trump nuko ibintu byose avuga Mickey reka tuvuge reka twebwe ibyo Trump avuga urumva Trump yashoboye kujya gusurira mu president wa muri Korea ya Ruguru urumva nuko batukanga reka abakaza byageze kuki se ubu nta kigerageza bitwara nubwo bigerageza ariko ndumva ko mukuri threat cyangwa se menace America ifite cyangwa Korea ya Ruguru ifite cyangwa Korea y'Epfo ifite ndiko ko komisi tambutse ari umuturage ingabo za Korea ya Ruguru zarashe ngo ari mu hantu mu mazi yarenza amazi ayo Korea y'Epfo nibwo bwa mbere kimujungu one wa Korea ya Ruguru nka president yasabye imbabazi Korea y'Epfo aravuga ati nubwo ari umuturage yapfuye ntiduhangane biratubabaje biteye agahinda ndetse n'abamurashe bari buhanwa bira ni politique na diplomacy ya Trump Trump ni umugabo urumva aho kugira ngo abiryaje aryiminwa avugira ibintu kwabibona kandi kimuri ku mutima kagisohora gero ntuye Trump tujye muri Tanzania noneho hari tundurusu akabana John Magufuli Tanzania yagiye amahirwe ndaya Magufuli oya watora ndetse turi matora meki turi matora oya naya Magufuli kandi impamvu naya muha zirumvikana icyambere Magufuli amaze imyaka ku butegetsi ikindi kindi Magufuli yarigaragaje nk'umuntu washatse kuzana impinduka zijyanye no kwegera abaturage kuba hafi yabo kubasubiza kukanya kuko biragaragara mu binyamakuru turi bya Tanzania Magufuli ni umuntu ugenda niba mu binyamakuru aho arafunga buri munsi uzi binyamakuru arabifunga nyine kuko bishaka kugumeza politike yabyo bishaka kugumya kuzana za politike zo gucishamo abantu bice ibice se kubera iki no nase umuntu wese wese ntari muri CCM nandi mashya wese ari mu gice abatanzania bari mu gice rega buri muntu ari kuba mwishyaka rimwe no kuzana yewe natura tundurusu ndu wamaze gutora nakumvise bihavya y'umuntu biratandukanye yewe natura tundurusu kuko kuba yakomeka ibaze CCM yarategetse kuva muri za 63 iri ubutegetsi buhagije nawe nireka abandi bategeka nta CCM yagiye kimwe na za Iporona za MDL Parmehutu za kujyoshaka urumva CCM niyo yashyizeho za ANC aye nsira muri Afrika yepfiraganje ariko nibagende rwose baherere tinduruso nawe iri ntaberegera ryo hameke gusaba abanyamakuru ntago dukwiye iri ntaberegera ryo ako karagaciyemo ntago twe gutwigereranya gatubaye turi abaturage hanyuma iyo tujya gusoza dukona kuvuga utuntu n'utundi umuntu munota wanyu musoza twanira ko tubabwire ko ejo rwose mu gihugu cyacu ku Slovakia gafotoze ngo yakoze agashya gafotoze yarakugendeye acunga ministre w'ubuzima amasaha yarenze yantuze ya kafiya nijoro aba mukubisi foto asohoka ngano muri hoteli amasaha yarenze atambaye n'agapfukamunwa noneho kandi abaturage baho bari muri lockdown ifoto ahita yikwirakwiza ati uyu mugabo nubwo ari gushyira amategeko yo kudukanda ntiyambara agapfukamunwa kandi yarangije amasaha ari mu mahoteli batirirwa uministri ugomba kwegura gafotoza bamukuje gafotoza ati ndaje ministri nanjye ntabwo negura nari mu nama kandi aho narindi hari hameze neza gusa nta corona yari hari kandi nahise nambara agapfukamunwa ngeze mu modokari bati wowe bagufotoye utakambaye kandi warengeje amasaha kuki mudukanda abaturage mwebwe ntimukore ibyo mudusaba ubu rero ni inturekazi ikomeye muce ko Slovakia turaza gukurikirana tuze kureba uyu munsi uko biri bugenda ariko bamumereye nabi so ndumva wasoza rero wasoza ikiganiro wasoza David ntago akaryoshye gahora mwitama ntago gahora mwitama kandi turategurira abakurikira bwiza TV muri ino minsi yuko tuzagaruka vuba rwose duteganya yuko hafi ya buri munsi twenda kujya dukora ibiganiro ntabyo gutegereza ngo ku munsi w'icyangwa uriya yego kandi tubonababwire ko aha turi David ni muri hoteli Baoba aha ni muri hoteli Baoba ariko hari ikintu njyane bazame ki hari ukuntu bajyaga bavuga ngo Kadafi ngo yakoze ngo ubutayu bwa Libya ngo yabuhinduyemo ngo imigezi ubu ngubu ikoranabuhanga Baoba yakoresheje ngira ngo kamera mana ashobora kuzengurutsa kamera azabikora by'umwihariko cyangwa azabikora yerekana ukuri ino wagira ngo ni mu gishanga kandi ni ku musozi ni green hotel none ubona ikoranabuhanga ntago naho gukiba iby'ubuhinzi oya icyo si ni ikoranabuhanga ahubwo ni ubigaragaza ko bitaye ku bidukikije ahantu ushobora kugera ukumva akayaga ukumva ukareba ibiti bitoshye no mu gihe cy'izuba ikintu kiburamo n'ibya bikeri byo mu gishanga ariko uko ubibona kose muri Baoba n'ahantu umuntu wese yakwifuza ari klima nziza banagira customer care nziza ntabwo twabura kubivuga kandi David reka rero dusezereho abakozi ba Bwiza TV tubabwire ngo tuzagaruka nakagaruka birumvikana kandi turabategurira ibyiza bakomeze gusa gukora subscribe kuko bayikoze twanabashimiye dutangira kandi bakora commentaire ku nkuru tubagezaho mu bihe bitandukanye ushoboye kwisharinga nawe ni byiza kugira ngo ibi byiza tubagezaho n'undi bashe kubisanga no kudusaba ibyo twaganiriro David ya mateka ya muri politique ego twe turahari kugira ngo tubagezeho hari email igaragara hariya ku karango katangira ibiganiro byacu hariho na nimero za telefone n'ibindi n'ubundi buryo bwose kandi Bwiza TV muri rubanda n'ubundi tubana n'abantu nibituganira hari benshi bagenda bidusaba ngo tubivuge n'ubwo tutaba twabivuze tujye gukora ikiganiro yego David nakagaruka rero yes